Ukatinyuka ukananyimyoza ziriya amafaranga yanjye. Wanywaga iki? Ni amafanta. Bamutanaga bamuterura ari uko ari fanta yamusindishije. Uyu se? None urumva ari ndabona ndi Ahubwo kuvuga. njye Ese ko nanjye ndambuka. Ujya he? Icara ahangaha, icara ahangaha vuba vuba. Kubera ko Ndavuze ngo nakubashye. icara ahangaha, amafaranga si ayanjye. Muraho neza, amahoro y'Imana bane namwe. Kanizere ko mumeze neza, njye meze neza, ndashima Imana. Ndashimira mwe mwese mufata umwanya mukareba videwo zinyura kuri Ketchup TV Show. Imana ijye ibamera umugisha. Ndi kumwe n'umukobwa witwa Kevine. Kevine niwe tugiye gufatanya muri iyi prank. Kevine, Mana ndakwizeye, Imana ifashe bigende neza. Ndabaha show. Yego, kuri Instagram witwa nde? Nitwa Kevine Umu. Umu, okay. Abantu bajye bakurebe bagukunde. Tugiye gukorera prank Asumani. Hano hantu turi ku kabari ni hafi yo mu rugo, nta n'iminota 2 irimo pe kugira ngo ugere mu rugo. Ndashaka rero ko tugiye gukora prank imeze gutya. Asumani ndabizi ko hano hantu abafitiye uduceri dukeya. Nanashimire umumama wa hano, nshimire buri muntu wese uba wabigizemo uruhare. So ndabizi ko bafite amafaranga makeya, ariko ndashaka ngewe tumutuburire, tumushyireho amafaranga menshi, tumushinje ibiri byo n'ibitari byo byose. Njye na Kevin tugiye kwifatanyamo. Rero mutube hafi. Asumani ngewe ngiye gusubira mu rugo njye kumuzana, tuze ahangaha ubundi tumunyuzure, sibyo? Tugomba kumunyuzura paka arize. So rero ngewe mbaye nsubiye mu rugo kubanza kumuzana, ubundi dusubire mu kanya na Asumani yahageze. Uje kunyishyura? Arimo kuvuga ngo ntabwo ngo ari amafaranga ageramo. Ari kuvuga angahe? Numvise umbwire Ngo ve. 20 se ni amafaranga? 60,000 wanywereye wumvaga uri kunywera iki? Yego. 60,000. None ziriya ndaya zawe wazanaga hano wabonaga ari ibiki muri kunywa? Yari amazi se? Twese turi Yari 20,000. amazi warazaga ukanywa ukagenda uba Si wumva uri kunywa iki? 20,000 20,000 ni abantu amafaranga se byatuma Asuma, veni urayemera? Ni 20,000. Wabaga wayanywereye iki? Si amafanta se? Fanta wowe wanyweye fanta z'20,000? Ni ama energy n'amafanta nazaga nka Amadeni yawe ni umunsi umwe. Wowe ujya unywa fanta? Fanta Mpereza amafaranga yanjye, mpereza amafaranga yanjye. Wowe ukanywa nzobya, wowe wumvaga uri kunywa iki? Ku Mana yanjye, noneho kuyanjye utangiye None banyirukane hejuru yawe. Kuyanjye ngiye Banyirukane kuguca, hejuru utangiye no yawe. kunywa. Zana hano amafaranga yanjye. Wumvaga uri kunywa ibiki? Mabuja, ni 20,000 murimo. 20,000 Kandi ntabwo ari nabyo ndemera amafaranga. kubyishyura. Ayo ntabwo ari amafaranga. Banza umbwire. Ibyo 60,000 sinzi ahantu yabikuye. None we na ziriya nshinzi zawe wazaga mwumva muri kunywa iki? Aribyo ndi kukubaza. Ziriya ni fanta mwanywaga? Nimba twaranyweye, ariko ntabwo twize turenze 20,000. 20 ariko ni Ahubwo wowe amafaranga. ibyo 60,000 Ahubwo uri kubikura ayo he? 20 mwayanyweraga umunsi umwe, none uri kuyafata iminsi ingahe wanyweye wumvaga uri kunywa iki? Asuma, wamba bari ukajya kuneza n'abaturanyi. Mpa amafaranga yanjye cyangwa utayamanya ko buja yishyure. Ngewe mwishyurira? Utamwishyurira si wowe umutunze. Hariho nigeze mbwira ngo aze hano ngo anywe. Ayame cyangwa wowe uyama. Sumani ntabwo avana atanyishyuye. Ahubwo Ni 20,000 ndabikuha. 20 ntabwo ari amafaranga, ntabwo nayemera. 60,000 sinzi ahantu uri kubikura. 20 Sinzi ntabwo ari ahantu uri amafaranga. kubikura. 20 wayanywereye umunsi Kandi umwe. ikindi, mabuja, umukure muri ibi 20 wayanywereye kuko umunsi muri umwe. kuko nza Nutayama kubona nyoko buja amafaranga, ntabwo arayama. twari turi kumwe. Arayama. Asuma, reka mbanze nkubwire, wivuga Nutayama ngo wabaye warayama. muri ibi bintu ko wamaze kubinkiramo bagiye kumpamagara. Wumvaga ari biki uri kunywa se? Ese undi agiye Urifashe kumuhamagara. Warayamaye. Njyewe Maze kukwishyuza inshuro wanyishyuje zingahe? ku neza ati Maze ibyo kukwishyuza inshuro 20 zingahe? byanjye Mpereza n'imyenda yakwiye. mpereza 60 zanjye urebe ko Ibyo mutavana 60 amaboko. njye ntabyo. Ntabwo uva hano utamaye 60,000 amafaranga yanjye. ntabyo nza mukobwa ntuntere umwaku. Ntabwo uva hano utamaye amafaranga Ahubwo kuki yanjye. umuntu aje akababera umukiriya mutangira Umukiriya wambura abaho? kubera Umukiriya wambura abaho? Umva, ahubwo mpamagara ubundi Wowe- nyoko zano tubare tubivuga. Wa mbwa we, genda uzane na ziriya mbwa akazi zawe mushyire amafaranga yanjye, ndetse nta nubwo uvana utayamaye. Asuma. Nukomeza no Ntabwo wavana kunyishyuza utayishyura. nta cyubahiro Ntabwo ushyizemo. bagiye kunyirukana hejuru yawe. N'ayo mafaranga nayo. Ntabwo bagiye kunyirukana hejuru yawe. Guma aho ngaho ukore akazi kose utishyurwa, ugakore nk'ukwezi, wumve ukuntu amafaranga umuntu ayabona yayakobokeye. Asuma, uretse ngewe bantu 20,000 nabonye barashyize ku itariki ari y'umunsi umwe wayanywereye. 20 yayanyweraga umunsi umwe. Ni ibihumbi None 20 naje ahantu nabyo mbikora. Bari abakobwa bazanaga bumvaga bari kunywa iki? Njye nta n'ibyo nzira. Ni amazi banywaga. Nagiye kubibwira nyoko buja atarwanze kunyishyura. Asuma, wagiye umunyakuri. Mpa amafaranga yanjye. Ubu ngubu urumva wizeye bino Zana hano amafaranga. by'ubu? Ibyo se Ariko ndabeshya umukobwa ko nkamwe bimarira iki? mukora mu kabari mwabaye Ndabeshya ngo ku buryo mufata ndabeshya ngo umuntu bimarira iki? ukamugerekaho Gakobwa amafaranga. ubuheri ni agakobwa kari hano. Zana hano amafaranga yanjye wambesirewe. Ariko kuko babivuze ukuri, nta mukobwa muzima ukora mu Nakubwiye ngo gakobwa ubuheri. Asumani, akamubwira buri muntu n'akazi ke, ntukajya nawe wivanga mu bintu by'abandi. Gute se? Sibyo. Urumva unyekira umukobwa, umva ibitutsi afite Umva. ubwawe. Kuba ndi umukobwa ntabwo ibyo bikureba. Washatse akazi k'inka ukajya ujya Unyite icyo kuragira ko ushaka n'ubwo cyose, uri umushumba. mpereza amafaranga yanjye ubone kuburana cyangwa kubuja yambi. Ntabwo uvana utanyishyuye. Bamubwire rero wa mukobwa we, njyewe Asumani namwishyura ayo mafaranga ari mu bitaro. Asumani nawe natumye kuza kunywa inzoga. Okay, umuhungu wawe nawe araguma Asumani hano. rero afite imyaka y'ubukure. Asuma, nutishyuye amafaranga y'abandi Araguma hano. bakugumane cyangwa bagukoropeshe. Turamuteza na RIB, ntabwo byakunda 60,000. Wiki? Zana Iki? kode mwishyure. Ni nimero, yashyire kuri nimero zanjye. Nimero gute se wowe? Yashyire kuri nimero zanjye, sinjye usanga hano. Ndetse Uza ntabwo kwikopesha atari njyewe twishyura uhari. kuri kode. Uyu munsi nyashaka kuri nimero. Uza kwikopesha atari njyewe uhari. Nimero ya nyoko Uza kwikopesha atari njyewe hano. Ntabwo Nimero njya yanjye. kwishyura kuri nimero Sinjye yawe. usanga hano. Zana kode. Sinjye usanga hano, hari ubwo mabuja usanga Mwanga ko hano. nkwishyura, Mpereza ubwo amafaranga kuri nimero yanjye, nutayamerezaho ntabwo uva hano. Asuma, ngiye kwigendera. Ese ubu nunsigaho urabona biriya bigenze gute? None se njya nkora iki? Ari kukubwira ngo mwishyure, ntumwishyure. Natanyishyura Ndi ntabwo ava hano. kumusaba kode se akabyanga. Wazaga wiyemeye. Ay, 60 Uri kuko mu ujya biki? kwishyura Ni barayabona. 20,000. 60,000 natatanga ntabwo ava hano, kuko niyo yanywereye 20 yanywereye umunsi umwe. Ntabwo rero bagiye kunyirukana hejuru ye nk'aho hari akazi agiye kundangira, ntabwo byakunda. Asuma, ukorera angahe mwana, ku buryo wowe mu munsi umwe wumva wakonsoma 20,000 ngo byafata ubera? Nyine nanjye impamvu Wiyemeraga muri bariya bakobwa uri mu biki? Urabizi ko narenza 15. Bariya bakobwa bazanaga uri mu biki? Ubu se wari ubizi ko ajya azana abakobwa hano mu kabari? Ntabyo nzi, wajya None? gukorera nka miliyoni ku kwezi. Nyine nagira ngo mwishyuremo 20. Wazaga wiyemera kuri bariya bakobwa, uzi ko ugiye gutanga iki? Ako wagabanyije nkabanza. Ndakwiyamye, ibyo ntabwo bindeba. Nyine gabanya Ubu ninjye turi umunwa, kuvugana, nze mereza nshaka amafaranga amafaranga yanjye. yawe. Urayashaka he? Yamereze cyangwa mabuja wa yamye? Nyine gabanya. Ntabwo uva hano mutanyishyura. Nyine gabanya umunwa. Mugabanyije gute? Njyewe bagiye kunyirukana ngo ngabanye umunwa nta soni ufite. Baza nkubwire ikintu kimwe. Ntuzongere n'undi munsi gutuma njye bampamagara ku madeni yawe. Ese njye namubwiye ngo Uretse aguhamagare. nkubwire nigendere, ntibizongere kubaho. Niba ushaka kwikopesha, ujye ugenda ujye ku isoko muri ziriya karitsiye naturanye nabo, ntazanyura ahantu bakambwira ngo iwanyu mudufite amafaranga. Numara kurangizanya n'uyu mukobwa, Araba yahavuye se? amafaranga ye. Ntabwo yahava, ntabwo yava atanyishyuye, ahubwo najya kwicazwa hariya. Ese mabuja, Ugenda ujya mu biki? Wimpamagara. Ntabwo uva hano utanyishyuye, ujye kwicazwa hariya nutanyishyura, wicara aho Urabona hasi. nk'ibintu wowe uba ukora. Ibyo se birandeba? Urabona nk'ibintu Ibyo se birandeba? Mpa amafaranga Mbese numara yanjye. Mpa kunyirukana amafaranga akazi yanjye. nzakwishyura avuye. None umaze iminsi ingahe? Uyamaranye iminsi ingahe? Wenyerega hose. Ndakwiyamye, ahubwo ndanagukubita nuza n'ubwo bugoryi. Mereza amafaranga yanjye cyangwa ujye kwicazwa hariya hasi, utegereze mabuja aba ari buze ayaguhereze, uyamuhe. Kevin, mvana ubwiza imbere Ndakwiyamye. budashimishije. Ubwiza si byo ni ibiki? Wowe waza unyiyemeraho? Njyewe bagiye kunyirukana, uri kunyibwirishwa ngo nkuve imbere, icazwa aha hasi. Uri Ese kujya he? ndicara Uri hasi kujya he? kubera iki? Izi ntebe warazishyuye? Warazishyuye? Kevin, Icazwa ese hasi nagushakira utegereze amafaranga mabuja yawe kumwishyura. ku neza. Icazwa hano hasi vuba vuba. Ntaho ndi. Umaze iminsi ingahe urahicara? Urangira iki? Urahicara. Kevin, kandi namara no Urahicara. kuri Wambese iwanyu, njye icara hano hantu. nakumena. Mbe ndakwiyamye, umena nde? Umena nde? Njyewe bagiye kunyirukana, uri kunzana. Ubwo nimba Icazwa kwicara aho ngaho aribyo vuba vuba. bituma Ahubwo nawe ngo ubona nimuhe amafaranga. mugire ko nawe ntabwo wahishyuye. Icazwa aho ngaho vuba vuba, umutegereze aze mubivugane, ukore akazi ka hano kose batakwishyura ukwezi kose. Ubu mwa wumva uri kunywa ibiki? Ibintu uba ukoze ntabwo aba ari byo. Ibiki mba nkoze? Ubu uri kunywa ibiki? Urayama amafaranga yanjye, nutayama ntabwo urava hano. Urabona ukuntu uba uneranyije n'umukire. Ariko wagakwiye Maze igihe kuba kingana ute amafaranga nkwishyura? bakwishyura. Maze igihe None kingana ute reba nkwishyuza? ibintu uba ukoze. Maze igihe kingana ute nkwishyuza? Akubona imbwa z'iki gihe mwigize ibiki? Ngahibaze. Muranywa gusa Imbwa mudafite amafaranga yo zifite kwishyura. amafaranga Ese amafaranga mwayashyize ngo turiya tubuye two mu muhanda? mu kabari. None ubu uza kunywa iki, uzi ko udashoboye kuyishyura? Wumva ari biki uri kunywa? Nta ribi nimba kwicara. Wumva ari iz'umuntu se? Aka kabari ni akawe se? Oya, ni akawe. None urayanyishyura cyangwa ugume hano? Tegereza amabuja aze Mbese mubyivugane. kukumana biraza kuko ayo mafaranga. Tegereza amabuja ngo iki? Aho kuki mutatekereza? Uraba umukozi wa hano ahubwo utarakora nk'umwaka. Mwese nibyo. Ayo mafaranga njyabona nayakoreye, mba navunitse, mba navunitse. Nibyo 30,000 byavuye. Veni wayanywereye umunsi umwe, wazanye n'inda imwe, uri kwiyemera ngo ugira amafaranga izindi. Mani igihe uza kuyanywa uri wenyine, n'aya ngaya ubanza uyishyure. Ahubwo ubutaha ntayo nzazana kuko ndabona. Uyazana se urabave? Nta nubwo urabavuye hano. Ndabona iyo ndaya ntayo nzagaruka. Nta nubwo urabavuye, ahubwo nuyizana ndabakubita nawe n'iyo ndaya yawe. Ntayo nzongera kugaruka kuko ndabona Sha, icazwa aho ngaho ugabanya mu magambo. Ariko ndyamye iki? Utaryama. Ariko ubundi nawe Utaryama. wabonye Ubundi ubwo ugira nakubakiye ubwenge. kuko Umuntu araza bagira akanywa amafaranga kigataha menshi. Bagiteruye bakagisanga hariya ku irembo kiryamye. Kiryamye hariya hasi cyasinze, kitazi n'ukuntu cyahageze. Ndakwiyamye ahubwo, mukanya ndakwicaza hano. Iyo wicaye aha ngaha uri umuntu w'umugabo, mba nta soni ufite. Uyu mukobwa ko yanyiziritseho. Zana amafaranga yanjye rero, kutagenda. Zana amafaranga yanjye bashyire kuri nimero zanjye, utumuke umvire hano. Nta nubwo uzongera kunywera hano. Nutamereza. Nzi neza yuko abantu bose munywera mukamera gutya, n'akabari nagafunga. Ubwo se nkawe wavamo umukiriya? Nese ndi cyangwa? Komeza untere umunwa, mukanya ndakugaramisha aha hasi. 20,000. 60 zanjye arazimba, 20, 20 bike. 20,000 naguhe kode. 60,000. Nanjye wavuze ko uyafite ayo ngayo. Arama 60,000. Ubwo rero 20 se niyo nakoreye? angahe? Arama 20, 40. Umwishyuye. 40 nyatange mutahane. Arama na venisi. 40. Kuko ni 60,000 yose agomba kuyama. We ubundi we nshakana nakubwira 100 ko waryishyura, niba baragukuraga hano baguteruye, wamenyaga n'ukuntu wageze iwanyu. Ari kuyangirika. Nshaka nakubwira n'100, ahubwo nuko nari nzi ko uri inshuti nzima, niyo mpamvu nagiye nkubarira neza. Ubundi wakagombye kumpa n'100. Uzi iminsi bamaze banuka wowe bambarisha imibare ikanga kuvamo hejuru y'ideni ryawe mwishingikirije, nshyizeho inyungu yaba 100. Uri kuntera umunwa we cyangwa mukanya ndakugaramisha. Yamwishyurira muwe mujyanane. Muwe ujyana nde? Ujyane. Ujyana nde? Ndajya kumumaza iki? Aho usiko abantu b'iki gihe musuzugura. Wowe utware se. Unjyana he? Nayo ngayo ashaka kurenzaho. Unjyana he? 40 aricyo giciro cyawe. 40, ariko igihe wanywereye unywa wumvaga uri kunywa ibiki, ku buryo wumva ko waba waranywereye feni gusa? Nyine nayiki. Igihe wanywereye unywa wumvaga uri kunywa iki? Inzoga igura ubuntu? Asuma. Wumvaga ziriya ari fanta uri kwirohamo? Asumani, inzoga si iz'abato. Uratinyuka ukananyimyoza hejuru y'amafaranga yanjye. Wanywaga iki? Ni amafanta. Bamutanaga bamuterura ari uko ari fanta yamusindishije. Uyu se? None urumva ari ndabona ndi kuvuga. Ese ko nanjye Ubu ujya he? Icara ahangaha, icara ahangaha vuba vuba. Kubera ko Ndavuze ngo nakubashye. icara ahangaha, amafaranga asa ayanjye. Yewe, Kevin, ibuka ko ari prank amubaye. Ni Frank, aramushyiramo imiyaga. Buraka se urimo kushikanuza gukibaho wa musenzi. Mombe ba. Aya genda, ibyo bintu ujye ubireka. Ni Frank ashu. Ibyo bintu ujye ubyora, Kevin. Basi sorry. Rega haguruka neza, wigira umutima mubi. Noneho mubiziranye bari bari kuncengezamo hano Cyane. ngo mutagira- Ndababaye kuba utabasha gukwirwa Ahubwo twanakubabariye twe kugucengezamo hariya munsi. Ibyo bintu mujye mubyora, ntabwo ari byiza. Ihangane. Nta nubwo mujya mutekereza ko n'umuntu w'umusore Ahubwo uri kwiyumva gute? Erega wirakara imbere ya kamera, dore uri kurakara imbere ya kamera. Umukobwa mwese muri kumbwira amagambo. Abafana bawe barakubona warakaye. Umva se. Ni prank. Umva strakare. Yitwa Asumani, ubishaka ntajya kuvuga amazina yawe yandi. Kevin, wabikoze neza, kora hano, wakoze cyane. Asumani, abantu bamukunda mwihangane, mwihangane pe. Mugize umusinzi ku ngufu. Asumani buriya arasinze ubu, mu kanya wabona bibaye ukundi kuntu. Turabakunda cyane, mwakoze kureba iyi video.